Ugomba gutura mu buzima bwo gusenga ibihe byose. Urumva papa, niba uri n'umukanishi, ujya ukanika uvuga ngo abayese, ubwo urimo urafunga ibura izina rye. Niba urimo guteka akawunga, ujya usonga uririmba tugiye iwacu ze. Niba utwara moto, hengeka muri rond-point uvuga ati aba Yesu bishi, utwara uririmba, uhinduka amasengesho, ugenda ari amasengesho. Kandi mbabwire, iyo amasengesho abaye menshi arafata, arafata, agafata ku myenda, akagera ku mubiri, kugera no mu rwego agera mu maraso. Amaraso agahinduka amasengesho. Bibiri ivuga ngo iki? Iravuga ngo abigishwa barasenze kugera mu rwego bahinduka amasengesho, ngo batambuka ngo n'ibicucu byabo byarabaye amasengesho, ngo abarwayi bikozeho. Oh, haleluya, bagakira. Gusenga kugera mu rwego uhinduka iki? Amasengesho. Kwibuka kuba mama, ugomba gusenga kubonsa n'amashereka agahura n'imisemburo, imisemburo igahura n'amashereka, byose bikivangana n'isengesho, ku buryo umwana umukubita ishereka ryaveye. Mwana, ibaze uvuye hano ugahita urikubita umwana, ticakira mwana wanjye, mvuye muri veillée. Haya, twumvikane none, uyu mwana yakura kimwe na mama uvuye mu gisimenti? Aba bana bakura mu buryo butandukanye. Umwana wakuriye ishereka ririmo suruduwiri, ririmo kambuca, umwana wakuriye ibere ririmo icyuma, umwana wakuriye ibere ririmo umumanura, hari inzoga zaje zitwa utuginga, umwana wakuriye ishereka ririmo akaginga. Ibaze nawe umuntu ahagaze kuri comptoir avuga ngo mpa akaginga. Ko se umuntu unyweye akaginga ahinduka iki? Umuginga abyara iki se? Hariho abana turenganya, hariho abana turenganya, amashereka bakuriye yabagizeho ingaruka. Ise na nyina bahuye gikomando, bahuriye mu kabari, pya pya baramutahanye, nta gitifu bakojeje ku idarapo, nta mushumba ubahesheje umugisha, bahita bacaho pyu, bahita babyarana. Ubwo urumva mbese ni komando ushatse buriseri, bahita babyara akajeti. Ubu hari utumarina hano ku muhanda twavutse ku bantu b'abaji bari aho ngaho. Wabona akana ngo akamarine, ariko ukurikiranye amateka, se na nyina ni imiguruko. Agera mu rugo agahita, ariko izi saha utakata bati cacaka. Hariho abagabo bagera mu rugo, umugore ati nawe wambonye nku. Ubwo umwana babyara umeze ute? Se na nyina ni ikimamiye n'ikirushi, nibyo biba bisikana muri salon. Imbabura pyu, umugabo yayikwepa akahita afata raclette pyu, umwana nawe akahita akusha hasi, bikajya bimuca hejuru, akavuga ati ndabona viyenamere ari danger bana, akahita acaho, akahita yiyizira i Kigali. Ubu harimo abana baje Kigali gikomanda, ati sinabivamo, umujyi akaba arawinjiye, yageraga rwose akahurira n'utundi tumarine twaje kera, twamubona ati bite se mwana, ati gotomera utazaba imbwa wamurezi. Ubwo kakaba kinjiye iseta karagotomesha bihwaniyemo. Mureke dusenge kugera mu rwego duhinduka amasengesho, dusenge tujye tugenda ari isengesho, ariko haleluya, tujye tugenda ari isengesho rigenda kubera amavuta. Mwakoze gukurikirana uyu muvugabutumwa. Kanda subscribe, like na comment.